hari ikintu ndagira ngo dutandukanye festival kuba Bushali Bushido kinya trap king of kinya trap we ubwo yavuze ko ari umufana wa The Ben ikirenze ibyo akavuga ko akunda umujyango wa The Ben na Pamella akarabifuriza urugo ruhire akabifuriza ibyiza bituruka ku mana kandi akavuga ko yatangiye gufana The Ben kuva mu bwana bwe akunda indirimbo The Ben yagiye akora kugeza na n'ubu nago bishatse kuvuga ko abantu rukuta babifata uko bitari kuko yavuze ko akunda The Ben afana The Ben agafana n'umuryango we abantu bakita bakomuza uko ashobora kuba yanga Bruce Melody nago ariko bimeze for example dufashe nk'urugero umuntu wese ufana Rayon Sports nago ariko yanga apele nago ariko yanga apele so turabizi ko The Ben na Bruce Melody umwuka urimo hagati yabo mu bijyanye na relationship cyangwa imibanire nago ari myiza rero ko Bushali Bushido kinyashura pwe mwenye wivugiye ko afana The Ben nago yakomoje ku bya Bruce Melody be attentive n'abantu rero kugenda batrendingisha inkuru ku ma social media nibyo nendangije kubona ariko Bushali we yavuze ko afana The Ben nago yavuze ko yanga Bruce Melody so bose arabakunda kuko turakeka Bushali Bushido yagiranye ibihe byiza na Bruce Melody bakoranye performance muri MTN ni Watch Music Festival bagiye batambagira n'abazengurukana za Musanze za ngoma za Huye bakorana ibintu byadanje kandi muri Tourist Award navuga ko naho bavibranye mu bagakorana ibintu byadanje that's why Bushali we yakomoje kuba akunda The Ben nago yakomoje kuba yakanga uwo bita itahi wacu ya sa Blues Melody yes no cap no caption no lesson no pause no more TikTok wigiri yata wigona yata ni your generator ni your promoter ni your advancer ni your advisor ni your other thing ni your teacher ni your egichala minemu ni wanyanje zikaizari yino baitara grazia afrikanu hundi hamwe duhurida tukareba inguzuru kujenda zito running amuma aspect yose social otiko ekonomike sipoti imibereho hose tugenda atureba ikiri kugenda gico running wagwani all of this time tugiye gukomoza kuri Bushali Bushido kinya trap umwami wa kinya trap navuga ko numwe mu bahanzi bakoze ibintu byadanje numwe mu bahanzi bakunzwe muri uyu mwaka 2023 bakoze indirimbo nyinshi zagiye running izindi zigakundwa ariko undi mwihariko Bushali Bushido yakoze muri mwaka 2023 navuga ko niwe muhanzi uwo mwaka mu gususurutsa abafana kuri stage twagiye tubibona muri MTN iwacu music festival yarabikoze Bushali n'ibindi bitaramo byose Bushido yagiye yitabira yagiye akora ibintu byadanje yesi navuga ko rero uwo bita Bushido ku munsi wejo tariki 29 ukuboza umwaka 2023 ubwo yari yitabiriye cyangwa bari bamutumiye nk'umutumirwa w'uwo munsi muri Genz Comedy yatangaje ibintu byinshi yavuze ku buvandimwe bwe na The Ben avuga kuntu akunda The Ben avuga kuntu amufana avuga n'ikintu amufanira abivuga mu buryo bwiza kandi aramushimira anamwifuriza ishya n'ihirwe tubaza kugenda tubiko muzaho ibintu byose Bushali Bushido kinya trap yagiye atangaza ya Genz Comedy turakomoze kuntu mwenyewe dogita w'urubyiruko n'iterambere y'umuziki utuma twishima yemeleye ku azahule na Bushali nyuma yuko Bushali agaragaje ko yifuza guhura n'uyu dogiteri uyu mukuru w'urubyiruko minisita w'urubyiruko iterambere y'umuziki mu Rwanda we yemeye ko azahura na Bushali Bushido yes ni ko bimeze gusa ni mbutari wakora subscribe kuri Ragrazi Africa na kubwira ngo this is a right time urakirikano wanditse subscribe ubundi tutubana atanu ukanda kukazogera ni inyungu yawe ni inyungu yanjye kuko buri uko twa prodinze new video uzazubona new notification
application nkuko twatubabwiye rero Bushali twavuga ko numwe mu bahanzi nyarwanda bubazi bamaje kubaka izina ku kigero cyo hejuru kuko iyo tuvugiye mu ndirimbo za trap indirimbo za drill indirimbo za dance twita twumva izina Bushali yo twumvishe kinya trap yo twumvishe kinya trap twita twumva izina Bushali yes ku munsi w'ejo tariki 29 ukuboza umwaka 2023 Bushali Bushido niho yari yakirwe n'umutumirwa w'umunsi muri Genz comedy navuga ko ari comedy navuga ko ari comedy yari yahuriwemo n'abacomedian benshi b'umwaka na mucomedian mushyashya wageze hano yari abacomedian b'umwaka wose 2023 nayo mpamvu batumiye umuhanzi w'icyamamare nka Bushali kugira ngo aze gususurutsa abafana kandi baze kuza kumubaza ibibazo byinshi bitandukanye bimubaza Bushido yabajijwe yabisubije mu buryo bwiza cyane turaza kugenda tubigaruka we cyamere cyo Bushali yatangiye avuga ko mbere yakuze ari umwana yumva ko ibintu byo kuririmba bikunze yumva ko bimurimo akura aririmba muri korali ADPR gikondo hari akigari rwagati n'umundi aho yarasanzwe atuye akura nk'umukoralist ukora ibintu byadanje muri ADPR we yavuze ko nubwo atakizwaga ijana ku ijana ariko haririmbaga abantu bakajya mu mwuka abandi bagafashwa Bushali Nibyo Bushido yatangaje ari muri Genz comedy avuga ko nubwo ashobora ko yararimbaga abantu bagafashwa cyangwa abandi bakajya mu mwuka cyangwa abandi bagahindukira inzira y'agakiza we nabwo byabaga bimurimo apana kuko we yumvaga indoto ye ari kinya trap yumvaga indoto ye ari gutrapping ari gukora ibintu yo mu njyana ya trap muri rusange rero navuga ko uyu Bushali Bushido kinya trap mwese muramuzi temo indirimbo nko kugasima tujye gusenga frika n'izindi zose zigiye zitandukanye yagiye amenyekanaho nka ni twebwe yes indirimbo Bushali yamenyekanye cyane navuga ko uyu ya trappers ubwo yarari hano muri Genz comedy bamubajije abahanzi afana yagiye muri hip hop bavuga ngo afana buda bulldog kemozela avuga ko ari umuhanzi ukora ibintu bya danje kandi ari umuhanzi we akunda kandi ari umuhanzi yafanye kuva kera so avuga ko na sharidirimo avuga ko na sharidirimo kuba afana bulldog benshi bari bazi ko akwiye guhangana nawe cyangwa akwiye gukompeta nawe kuko bariririmba injyana imwe bose bisanga mu gatebo kamwe ariko we yabakurijeho aravuga ngo afana bulldog aranibi yavuze ko afana the band amagambo yavuze turaza kuyagarukaho ariko mu kuramya no guhimbaza yavuze ko afana uwo bita songs yes niko bimeze rero ibintu Bushido we yitangarije kuri The Ben yavuze ko ni umuhanzi uca bugufi yavuze ko ni umuhanzi mwiza physically mentally mu buryo bw'intekerezo mu buryo bugaragara kandi avuga ko amwifurije urugo rohire so abantu rero bakomeje gukurura bakavuga ngo kubera ko Bushali Bushido afana The Ben byumvikane ko yanga Blues Melody nawe yageze akomoza kuri Blues Melody bench mu Rwanda bamufata nk'umuhanzi wa danje umuhanzi ukora ibintu byiza cyane umuhanzi uruta abandi ariko Bushali Bushido nagwegeje amukomoza aho na rimwe nagwe yavuze nimba amwanga cyangwa amukunda we yivugiye kuri The Ben na Pamella avuga ko abifurije urugo ruhire yes iko bimeze dutunguza uburyo ki umwete rero navuga ko Bushali nanone ubwo yari yatumuye kuri kunyarwanda TV yavuze ko yifuza guhura na ministri w'urubyiruko n'iterambere ry'umuhanzi cyangwa iterambere ry'abanyamuzika muri rusange bamwita utuma twishima Abudara yese yavuze ko yifuje guhura nawe kuko ubwo Bushali yarari kuri stage hari ukumurikwa album hari ukumurika umuzingo wa
guponade witwa suwejo uyu muminisiri utuma twishima yarahari ariko Bushido we nago yaje kubimenya ahubwo ubwo Bushido yageze kunyarwanda TV bamubwiye ko abyumvote kuba minisiri utuma twishima yatanze big congrats cyangwa big congratulations kuri Bushali bitewe na performance ye avuga ko nago yigeze abimenya ariko aravuga ngo aramutse abonye amahirwe yo kuzahura n'uyu minisiri w'urubyiruko n'itinambere y'umuhanzi muri rusange byazamushimisha rero navuga ko ku munsi w'ejo nibwo uyu minisiri w'urubyiruko n'iterambere ry'umuhanzi yavuze ko Bushali bagomba kuzamugeza kuri ministeri ubundi bakaganira nk'uko Bushali Bushido yari yarifuje ko yaganira n'uyu muminisiri yafashe nka papa we kugira ngo amugire inama amubwire ikijyambere wagwani kuko ngo amurusha byinshi cyane buri n'uruganda rwa showbiz mu ruganda rw'imyidagaduro no mu ruganda rw'ubuzima busanzwe yesi niko bimeze time zikuna catching letsara nura ita time kamabwire ngo ni wanyangezi kayiza rimba kunda mu mabara abiri ibara ry'umweru ibara ry'iroza mbafite ku mutima kwaci yesi bye bye igiriyata igunayata.